Reka ngo suhuze wowe ukurikiye isango sitari muri kano kanya aho uri hirya no hino mu gihugu waburi mu mahanga waburi mu Rwanda muri Amerika mu Burayi muri Asia nge banyita Sibomana Emmanuel mwanamara kuri Instagram ni Sibomana kadomo Emma ikindi wagiye ba social media za isango sitari hose ni isango star ngirango ari uyu munsi murabizi ko ari ku itariki 14 z'ukwezi kwa kabiri ni umunsi abenshi aho kwari wabakundana umunsi wa Saint Valentin sinziwe nimba uri umusore nimba uri umukobwa nimba wageneye impano umukunzi wawe harabona umvaga babo ngo bahamagaye bashari babo ngo basanga nimero zabo ngo zitariho ubwo ni kuri babandi batendeka abandi babakwepye uyu munsi aba udushya twinshi ariko ubu ngo turi kicukiro twaganiye ahantu bari gufunyika indabo nyine zazindi batanga kuri Saint Valentin reka tugende tubagana ubundi batubwe nimba uyu munsi babonye bakiriya batubwe nimba batababonye se uyu munsi biba bimeze bite kugira ngo nawe nimba uri mu rugo nimba umukunzi wawe yagucitse kugira ngo umenye ko atari wowe wenyine murano kano babukereye batatse ndahabona indabyo ndahabona tumeze nk'uduprizo ndahabona abakobwa beza ngira ngo murano ko nabo babyambariye reka badusuhuze cyase tubasuhuze muraho neza Mwaneza. Amakuru yawe? Amakuru ni meza. Baramwe. Murawe cyane. Amakuru ni meza. Ndabona mwabukereye. Eh, twabukereye. Bungu bahana ni haruhuza indabyo nyinshi. Eh, nyinshi cyane urabibona. Ubuziri zirimo zagenda zi. Guhera mu gitondo abantu bitabire cyane cyabaziguze ejo inyinshi. Baziguze guhera mu gitondo abandi baziguze guhera ejo surprise urumva agomba gutangira saa sita z'ijoro. Saa sita z'ijoro. Eh, abimwa. Arabije no uyu munsi abenshi n'abana. Uyu munsi byo nakarusha. Use nubwo nda uri kuzicuruza ubu ngubu nta muntu wakuzaniye hano. Oya. Nge nta ndabona. Ntabwo uri mu rukundo se? Ndabona mwabonye n'umukiriya musore twavugana? Yego. Amakuru witwa nde? Nitwa Brian. Wake bukavana bakakura kuri kamera? Yego. Eh witwa Brian? Yego. Dore hano roje kugura indabo, roje kuzigura umukunzi birumvikana. Cyane. Saint Valentin ivuze iki kuri wowe? Ah, no kwereka umukunzi ko umwishimiye. Mumaranye igihe kingana iki? Ah, mwaka umwe n'igice. Yitwa nde? Person. Personnel nago. Ntabwo ushaka kumuvuga? Ubwo ntutendeka? Ntabwo nendeka ariko ni ibintu biri person. Iyo ukunda umukobwa uri proud yo kugira ngo umuvuge amazina. Ni personnel. Ntuye Kicukiro Kagarama. Aha, tugize n'amahirwe uje kugura indabo uvuga iki ku basore cyangwa abakobwa batendeka kuri uyu munsi nk'ubu ngubu nimba uzijyanye ntitubikwifuriza ugasanga uramuhamagaye ntafata telefone bikarangira utazimuhaye nyine okay ntago ari byiza ariko ubwo ngubwo ntago aba yaguhaye agaciro watwereka indabo zimuguriye ntago zirarangira zaracyazite Ubu ngubu rero umuntu ahita yibaza ugiye kumukora surprise uzimushyiriwe mu rugo arakuza asanga iwawe biragenda bite? Ni surprise. Ni surprise. Uramusanga iwe mu rugo? Aya dufite ahantu duhuriye. Eh mufite ahantu muhurira? Yego. Ubundi uretse gutanga ururabo ubundi impano nyayo umusore cyangwa umukobwa uvuge ku mpande zombi yakagombye guha umukunzi we ni iyihe? Ayo ubundi impano iza ari inyongera. Icya mbere ni uko muba mukundana. Ni Sango Star turacyari mu mihanda ya Kigali turi uko Saint Valentin yagenze turacyagera ahantu bacuruza indabyo uraho neza tubere Saint Valentin twayagenze muraho neza nitwa Niyonshuti Shafi ni ukuvuga ngo uyu munsi nk'uko muyibona nyine dufite akazi kenshi kubera Saint Valentin urabona ko turi mu kazi indabo nyine twatwitse uzakorera ku komande izo ngizo ni ukuvuga ngo hari izakorewe komande ziri kugenda zijyanwa hakaba hari nizitegereje abakiriya ni ukuvuga ngo nibwo zifite komande harimo ushobora kuzifata ukazibazijyana ariko bereka zino ndabyo ubu nkuru rurabyo izi ngizi zafashwe harimo izafashwe nkeya izindi turi gukora neza abantu bagiye ndagira ngo duhe ishusho y'umunsi kuva mu gitondo kugeza amasaha wagenze gute umunsi ni ukuvuga ngo uko bigaragara abantu babyitabiriye ari benshi pe babyitabiriye batwaye indabo nyinshi buri izo musanze aho ngaho ni habuze amapaki arenga ijana yamaze gutambuka
kuva mu gitondo amapaki arenga ijana uzifunze kuriya kama tubabita bouquet de fleurs bouquet zirenze ijana zamaze gutambuka zifunze kuriya ururabyo nkuru rugurangana urwo rwa rwagaze 25 rufunze gutyo none se ko numba amafaranga menshi nk'umuntu ufite amikoro make umuntu ufite amikoro wa mikoro make kandi ashaka kugaragaza umukunzi urukundo nuko uvuga ngo urabona ko aka karabara karabo kamwe nako dushobora kukaguha ukabagaragariza umukunzi aka kabarangahe kabagagaza noti y'igihumbi yonyine igihumbi igihumbi cyonyine umva kara amafaranga makeye kandi tujya kugaragariza umukunzi urukundo reka mbaza n'uyu mukobwa nabona yabyambari baraho neza muraho batwibwira uri we nanjye nitwa Isabelle naje gufasha abantu basore nawe urimo gucuza indabyo uyu munsi urabona umwihariko wa Sevrante y'uyu munsi ari iyi nabona abantu babyitabiriye cyane bari kugurira abakunzi wabo indabo yego amagift atandukanye ariko nawe wabyambariye nabyambariye nyine kugira ngo nubahirize uyu munsi nawe ngwino tubwire munsi wabakundanye nyine nanjye mbereke ko hanyuma wowe uri muri cyekije warakundanye cyangwa uracyakundana ndabona ufite narakundanye naje ubundi kure nkawe ndabona wambaye impeta umaze igihe kingana n'ikimurushako igihe kinini cyane ubundi abase n'abakobwa bakagombye kwiza Sevrante gute bakagombye kwiziza nyine bakundana biri serie pana guhana indabyo indabyo ntabwo ari rukundo ruzima wose nturi kwishisha isoko ubabuza kuza kuzigura oya nawo mbabuza kuzigura bazihana ariko biri serie pana birabyo kubeshyanya kamuhurura by'uyu munsi ejo ariko mukaba mwateranye imishoro uko batendeka birashoboka n'utubwire nawe kubyoma hagarara hano abantu bakubona uraho neza witwa nde witwa Liza uramukiri ndi umukozi wo muri Paradise Gardens inde indabo bafite indabo nziza hanyuma nyine tubwire uretse kuba nyine urimo izindi shokora ni hasaba harimo shokora hejuru harimo indabo nyine tubwire we Sevrante wayizihije gute uyu munsi Sevrante tuyimezemo neza tutegurira abakunzi bacu n'abafite abakunzi tubategurira wowe watanze iki yaratanze umupira w'imbeho wowe utanze mu gitondo utanganye n'akaroze kamwe wowe baguhaye iki Amaherena ayo wambaye oya arabitse byarangiye mbega nango Sevrante amwe agatewe n'umukunzi mwarangizanyije cyane nimbwo turasangira nimugoro bavara hari umukobwa tumaze kuvugana mu kanya amwe akuba mukore surprise mu gitondo werengwa impano yarayitanga nimugora numva impano muhuriza inyinsha ari zimwe ijambo rya nyuma n'ikivuga ku base n'akobwa batendeka ibyo ntago ari byiza muco w'Abanyarwanda tugomba kuba indashyikirwa muri byose no mu rukundo ijambo rya nyuma ku munsi nk'uyu munsi tubwire udushya twabaye uyu munsi udushya twabaye uyu munsi n'ibisanzwe pe nabonye ariko cyane cyane harimo n'abantu bakuru abapapa bakuze bagiye impano uri butange nanjye ndayitanga wowe urayitanga nakwiriranwa n'indabo nkabura gutahanira umukunzi wanjye ururabyo wakoze cyane we nute dushya twabaye mu magambo make dusoza ngo agashya kabaye uno munsi gatangaje ni ukubona umukiriya yego ni ukubona umukiriya aza kugura ururabo wamubwira agaciro k'ururabo aje kugura ukabona biramutangaje cyane avuze ati oya na amafaranga ni menshi ukibaza urugo rukundo bwazabasha kurusunika bagere mu rugo none mwazamuye ibiciro kubera uyu munsi ntago ibiciro byazamutse kubera uno munsi twa turi kubikora kugira ngo dufashe abasore n'abakobwa kugera ku byifuzo byabo n'abashesha kurenzaho gira hino nimba ricyurenza dusoza sasa uno munsi cyo nabonye cyo nuko abatipe nibo bari abagabo nibo bari kuzitwara ari benshi cyane kuruta abakobwa yes ariko ibyo uri kuvuga ngo twazihenze cyane ubu ngubu ntabwo byari byatangira mu kanya akazi ni karangi rurazi kugera no kuri 60 wahawe iki watanze iki so genda asi kubiserebura mu kanya nayiteguye iri mu rugo yes ndagira ngo tubwire utangire kubwira abantu badukurikiye muri kano kanya duhure hano bari gucuruza indabyo rero nje naje kubwira umukunzi wanjye indabyo ariko nsanze bazihenze dufata nka rumutubwire baguciye ubundi uru nguru twaruguraga 10,000 none reba ngo ni 25 25 iyi 25 ni ukuri bagabanye rwose ibiciro oya uwanje ni surprise nari ngiye kumukoresha neza urashaka gutanga angahe nibura 12,000 birumvikana bayanze neza kuki batagukature bambwiye ko utu 10,000 barama dutanu nkaka bari kubuca angahe
akangaka barimo kumbwira ibihumbi 10 kandi ni gato ngatoya kandi umukunzi agomba kuba agomba kwakira ikintu gifatika kigaragara nyiki nibuje iki yaya ubuje gukora iki ubu ngubu ndakomeza negocier nibyangu ubwo ndamubwira yongera ho mugurira byo ngira ngo ariko we warashatse eh mfite mugabo eh munsi rutanga severante bien cyane bien n'ubu niyo mpamvu nk'abase n'abakobwa bakagombye kwiziza severante gute batarashakana abakobwa batarashakana n'abasore ubwo bukuntu bigenda n'ukwicara bagategereza umuntu wabakunze akaba niba adahari bihangana igihe cyabo kizagera uyu munsi ni cy'abantu bari mu rukundo umukobwa tumaze kuvugana cuze indabyo atubwe ko ari umuntu wajagura indabyo azohereza umukobwa ariko yanga kwivuga kandi yaziguza amafaranga menshi 35 mwe nabone icyo babwira abagabo nkabo eh be nabagabo nuko babwiye bakitonda kuko abakobwa bari iki gihe nabo nago boroshe uyu munsi bategereje nk'amakado nyicumi atandukanye sibyo ubwo rero cyo nabwiye abagabo bitonde azajyaho umuntu abona kwa mukunzi wabwira iki umukobwa ugukunda byukuri umukobwa guko eh uramubona mu bikorwa akora ubujya gusubiza ubona ko umuntu agukunze rwose numva twasoza nimba ntacyo urenzeho ku munsi nk'uyu nguye aba ariko nayo nguri bitwibwire ngino bitwibwirire eh mbira ngo abagabo ngo ntibari guhabwa severance eh abagabo nabo dufite kubakunda kuko abakobwa abagore ubundi niwe bagira urukundo eh so abagore bafite kurwereka abagabo kujya nabagabo nabo bishimye akabazo kanyuma dusoza ururabo ugiye kurugura nturugura ndarugura rwose kuko mfite gushimisha umukunzi wanjye cyangwa ni ukugira ngo abantu babone kujya kurugura ko ntibari kurugura n'ubu oya reba mu n'amafaranga ngaya ndabona ari 10 sasigara ko ukatuze ka twikomere sawa ndimo ndakira amafaranga sevante abanyarwanda bigaragara ko amaze gusirimuka bamaze kumenya urukundo cyari cyo bamaze gusobanukirwa cyane ariko ntabwo ndabimenya kubera ko indabo zarahenze bazishyize hejuru ariko amafaranga uko biri bitandukanye n'indi minsi cyane ko twari turi mu minsi igoye mu minsi y'ibihe bya covid ibintu byose ubona byari biri hasi umuntu tumaze kugana hano hari ubucuruzi indabo byamangwa umunsi ngo mwakurya icuro ke mwahenze twahenze kubera ko aho ziva zarazamutse zarahenze nkako ngaka ureba turimo turakagurisha 15 akanga kubundi kari gasanzwe mu buzima busanzwe kagura 10 12 kubera mu buryo bwo aho tuzirangura zahenze akanga kane 5000 bayita artificiel uyu munsi mu ncamake severante byagenze neza nta dushya twabaye habaye udushya kuko bigaragara ko abanyarwanda bamaze gusobanukirwa abo twitaga abashoboye urabona ko bashoboye abo twitaga badashoboye ubona badasobanukiwe ibintu by'indabo kuko izindabo zigurwa n'abantu basobanutse ubona ko abantu benshi bamaze gusobanukirwa nanga uyu munsi abakiriya wakiri umunsi bahora baboneka buri munsi wavuga ati atirist atirist nibura uko biri ntibarayinkora kuko sindabona n'umudamu ndacyari mu kazi bura ninaha uko biri kose wowe sindi bugutinde uko urubatse ugora ku bantu batubatse hari abakobwa bamaze kuganira nabo babiri bavuga ko bahawe impano yo kweza bari buzitange nimugoroba urabivuga ko iki abo bakobwa nyine kuko abagabo iteka n'iteka tugira ikintu bita kubanguka zindabo byose neza izi zose ziruma izi zose ni natirere ntabwo ziraguka akanga kari mu 20 akunga ko ni 10 ibihumbi 10 urana umukiriya urana umukiriya ijambo rya nyuma dusa tukureka ngo akeneye n'abandi bakiriya ijambo rya nyuma kuri uyu munsi ndashimira abakiriya bacu batwibutse bakatwitaho mongera ngashimira mwebwe mutwitayeho murebaho ibihe bigeze turashima Imana ko kandi iki cyorezo cya covid kirimo kigenda kigenza amaguru make kandi muri iyi minsi nabwo turimo turakomeza kukirinda nubwo abantu bona bafite ibyishimo n'umunezero ku buryo bw'urukundo bibukiranya kuko indabo ni ikintu cyiza mu buzima ariko amakuru atugeraho nuko abantu benshi bizihiza umunsi w'abakundana bakorana imibonano
ntago bikwiye ntago bikwiye ntago bikwiye kuko imano imano yose ni imana yaduhaye imano ntabwo ntabwo bisaba kujya mu mabi ntago bisaba kujya mu mabi ahubwo biba bigira ngo kanguke ukanguke umenye ko ari waguhisemo umenye ko ari wagukunze imano rabona twebwe turimo turakoresha abagabo dukunda gukoresha ubu buryo bw'indabo ariko abadamu cyangwa se gitse na gore bakunda gukoresha mu buryo bw'imyambaro basirimura babo nyine ibyo byose ni byiza abakobwa babiri bamaze nekereza ko kuri ubu ngo abantu benshi bamaze gusirimuka kandi abashiki bacu bamaze kumenya ko aba Cheri babo cyangwa se bakunda kumusirimuka asanga umuntu cyangwa muhaye ikintu cyo kunywa anezererwa sinekeza ko bari ari mu buryo bwo kujya mu byaha kandi ndatwagushimira murakoze cyane ngira ngo rero umwumvise ubundi bajye bavuga ngo hari cyo nawe ushaka kubemezaho twaganiriza umukiriya okay ngira ngo mwabyumvise twasoreza ahanga hangira mwumvise dushya twagiye tuba kuri Severante ahanga baratubwiye ngo umusore yaje agura ururabo ararwohereza ngo rugere ku mukobwa ntiyigeze yigaragaza numva byabaye crazy ukuntu nibyo njye mbwira abantu nimba wiyemeje gukunda kunda umukobwa umwe kunda umusore umwe twirinde guhemuka ku munsi nk'uyu nguyu uburi kumwe n'umukunzi wawe ngira ngo n'uyu mukobwa uri inyuma kera batubwiye ko bamukore surprise ururabo mu gitondo ariko aratubwiye ati njye impano yanjye ni buyitange nimugoroba mwandike muri comment kugira ngo mutubwire uko namwe mwizihije Severante reka dusoreze ahanganye na Resibo Mana Emmanuel kuri kamera twari kumwe na Boneri wanasura social media z'Isango Star hose ni Isango Star njye Instagram nyine Resibo Mana akadomo Emma reka dusubire mu biganiro byacu by'ubutaha ariko ntiwibagirwe gukora subscribe ukane no kunzagera ciao ciao.